Zaburisha.
kwiragana no kutiragana bigiringaruka ku bantu benshi. Kwiragana kwa Yosefu kwazanye ingaruka nziza kuri we no kuri bene se. Kutiragana kwa Dawidi kwazanye inkota mu muryango w'igihe kirekire. Oh yeah.
chagutandukanya n'urukundo rw'Imana. Abakozi b'Imana n'iki n'iki chagutandukanya n'urukundo rw'Imana. Urubwire n'iki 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 chagutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ariko ntitwapfuye, ariko si kurinda.
imbaraga ubutware n'ubushobozi ibyaremwe byose nta kitaremwe nayo imirimo yayo iragaragara yatangiye umurimo muri twebwe irihagije ifite imbaraga ubutware n'ubushobozi ibyaremwe byose nta kitaremwe nayo imirimo yayo iragaragara yatangiye umurimo muri twebwe irihagije ifite imbaraga ubutware n'ubushobozi ibyaremwe byose nta kitaremwe nayo imirimo yayo iragaragara nta yindi mana ihwanye nawe ntayo twakubangikanya nta yindi mana ihwanye nawe ntayo twakubangikanya Kwa mezao, kanu kubwa kwa kwayo kwiza, niko kutuyobora.